y'ibihe byose kugira ngo Uwiteka Mana Nyiringabo twe kurwana intambara zisanzwe z'abantu. Tugusabye imbabazi aho twarangaye, akanwa kacu kakavuga ibyo katagombye kuvuga, akanwa kacu kagenewe kuzana ubuzima kakavuma. Utubabarire Mwami w'abantu, utubabarire ab'itorero aho twibagiwe umurimo wacu, aho twibagiwe ko turi abahesha b'umugisha, aho twibagiwe ko ari twe gukorana natwe kugira ngo dusenye ubwami bwa Satani mu isi. Utubabarire Mwami w'abantu, utubabarire iminsi yo kujijwa, utubabarire kugutera umugongo, utubabarire kurwana intambara zitarizo, utubabarire gushakira ahatariho, utubabarire guhanga amaso yacu ku bantu kandi waratubwiye ngo nituyaguhange. Ngo bamwe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi, ngo ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka. Ndakwinginze uduhe gukura amaso ku byo twayahanze bitari byo no kubo twayahanze batari bo. Utubabarire kandi Mwami w'abantu aho amasengesho yacu yabaye yo ku munwa ariko ubuzima bwacu butakugandukiye. Utubabarire ahantu hose ubuzima bwacu butahuye n'ijambo ryawe, aho twabayeho uko dushaka kandi twarakwimitse ngo tubere umwami. Tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi duhagaze kuri iki gicaniro cya Believers. Tugusabye imbabazi Mwami w'abantu aho ibyo wari udutegerejeho utabitubonyeho. Tugusabye imbabazi ku burangazi bwose twagize, umwanzi akatunyaga tureba tugakomeza tukarangara. Tugusabye imbabazi Mwami w'abantu ko ibyo twagombaga gusengera twabivuze aho kubisengera. Tugusabye imbabazi aho wari udutegereje mu nama zawe ukatubura tukajya mu nama z'abantu kuruta izawe. Twagombaga kubanza mu zawe tukabona icyo tujyana mu nama z'abantu, tukabona icyo dushyira imiryango yacu. Tugusabye imbabazi ko twabicuritse kandi turagarutse ngo twongere andi mahirwe. Hagurutsa abagabo bashobora gutindana nawe, hagurutsa abagore bashobora gutindana nawe, hagurutsa abasore n'inkumi bashobora kuva mu rujya n'uruza bakagira n'umwanya wo kwihererana nawe. Ongera ubyutse abasore bashobora kuzinduka, ongera ubyutse abakobwa bashobora kuzinduka, ongera uhagurutse abagore n'abagabo bashobora kuva mu kivunge cy'abantu bakihererana nawe nyagora ku ngoma, kugira ngo imbaraga wageneye itorero tuzibone zikora, yaba hano mu gihugu cyacu yaba hirya no hino mu isi. Turakwizeye, twishyize mu biganza byawe. Twakiriye umuriro wawe Mwuka Wera, twakiriye imbaraga za Pentekote, twakiriye gukora kwawe kugira ngo ukorere muri twebwe. Iby'uru rugendo ntiwabigennye ko tuzabigendamo twenyine, waduhaye umufasha ngo abigendanemo natwe. Urakoze, urakoze, urakoze. Tumenaguye imbaraga zitwikira umuntu ikirere cye kikaba nk'umuringa, yajya gusenga akabura aho ahera bikanga. Menaguye izo mbaraga kubw'ubutwari n'ubushobozi wampaye hejuru y'aba bahungu n'abakobwa, naho ijwi ryanjye ribasha kugera mu izina rya Yesu. Uw'ikirere cyabanye umuringa, gusenga ntibikunda, ubutware bw'umwijima buramutsikamiye ku buryo atabasha kurangurura. Menaguye izo mbaraga zimutwikiriye mu izina rya Yesu, imbaraga zamusabye kugira ngo atabumbura akanwa kandi yaracunguwe, yaraguzwe amaraso. Menaguye ubwo buretwa mu izina rya Yesu. Ijuru ridukingukire, ubusabane bwacu nawe bwongere butohe. Ndagarura abahungu n'abakobwa bagizwe imbohe, abo umwanzi yaboshye amaboko yo mu mwuka, abo yaboshye amaguru yo mu mwuka, kugira ngo badahuzwa n'imigambo bafitiye. Ngaruriye izo mbohe mu izina rya Yesu, abo bahungu n'abakobwa, abo tubana, abo dusengana, bene wacu, abo twagendanye umwanzi atwaje igitugu, turabakura muri ubwo bubohe mu izina rya Yesu. Turongera kubahuza n'umugambi wawe. Reka uwari uryamye yiyoroshe, reka uwari urambaraye abyuke uyu mwanya tugiguhamagara mu izina rya Yesu. Ubugingo bwe bwongere bukangurwe, umwuka we wongere usabane nawe, inyota imugarukemo, imbaraga zo kubana nawe ari kumwe n'abera cyangwa ari wenyine zongere zimugarukemo mu izina rya Yesu. Reka ijwi ryawe ryumvikane mu matwi y'abaritakaje, ubuzima bw'ubumana bwongere bubagarukemo. Urakoze Data, tuguhaye icyubahiro. Turagushimira kugira neza kwawe, turagushimira imbabazi zawe zituma tudashiraho, turagushimira intwaro y'ibihe byose wahaye itorero. Turagushimira ko gusenga kw'abera kudashobora gushyirwa muri gereza. Turagushimira ko gusenga kw'abera kudafungiranwa, ntikwafungiranwa n'ubukene, ntikwafungiranwa n'inzara, ntikwafungiranwa no gutabwa, ntikwafungiranwa no kuba umuntu ari wenyine, ntikwafungiranwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Andika mu mitima yacu
utwibutse iyo ntwaro y'ibihe byose wayitorero kugira ngo tuyigarurirwe. Urakoze data, ndagushimira kuduhaye ubuntu bwo kuba mu nzu yawe, ndagushimira abahungu n'abakobwa wahamagaye, kandi nguhaye icyubahiro kubw'inyota washyize mu mitima yacu yo kuba imbere yawe. Nushimwe, nuhabwe icyubahiro, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Niba uri kumwe natwe umurimo wo gufasha twebwe abazagira gute, abazaragwa agakiza. Haleluya. Burya ufite abantu bagukorera batabonwa n'amaso, kuko hari igihe presence y'abadayimoni n'abarozi iba nyinshi muri twebwe, tukamenya ko abarozi batuzengurutse, tukamenya ko ibitero bituzengurutse, ariko tukibagirwa izindi mbaraga ziturwanirira. Haleluya. Zikorera Imana umuremyi w'ijuru n'isi, abamarayika batacumuye, ngo ni imyuka ikorera Imana itumwa gukora umurimo wo gufasha twebwe abazaragwa agakiza. Haleluya. Burya mu rugendo rwo kubaha Imana, gusohoza icyo Imana yakuremeye, burya nturi wenyine. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Murabyibuka Yeriko? Murabyibuka amakuru y'Yeriko? Murebe hano abantu barimo kureba ku ruhande. Haleluya. Muribuka amakuru y'Yeriko? Muribuka umugabo w'Imana Yosuwa ahura na marayika umeze nk'umusirikare, akamubaza ngo wowe uri uwo mubaye? Ese uri mu baturwanya cyangwa uri ku ruhande rwacu? Akamubwira ko nta ruhande na rumwe arimo, ahubwo aje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Haleluya. Nkuko mubizi umugaba ntajya agenda ari wenyine, iteka umugaba bafite izindi ngabo nyinshi tutazi umubare wayo. Nukuvuga ngo ku rugamba rw'Iyeriko rwasaga nk'ubuswa no kubaha Imana no kuzenguruka inkuta batavuga n'ibindi no kuvuza amakondera ku munsi wa 7, ariko hari izindi ngabo z'Uwiteka zitaboneshwa amaso asanzwe. Haleluya. Ntekereza ko Imana yemeye kuri ya mujenerali wavuye mu ijuru Yosuwa mubona, kugira ngo Yosuwa ashire ubwoba, amenye ko atari wenyine, ariko ubundi duhorana nazo. Haleluya. Dufite ingabo ibihumbi zishinzwe kudukorera, ariko noneho ziba activated, zikora kubwo gusenga. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko gusenga batabyiga mu ishuri, Imana ishimwe ko gusenga babyiga barimo kubikora. Haleluya. Hatazagira rero umuntu uvuga ngo wowe ntiwize, ngo wowe ntiwagize gutya, babyiga barimo kubikora. Imana nishimwe. Haleluya. Mu byakozwe n'intumwa 12:5-7, icya mu mutima wawe ukihangana ukumva icyo umwuka kubwira, hanyuma akariro k'amasengesho kakagaruka mu mutima wawe. Haleluya. Ibyakozwe n'intumwa 12:5-7, 5 kugeza kuri 7, ngo nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe. Petero agira gute? Muri make birakomera, nkuko bijya bikomera, nkuko bikomeye no muri iyi minsi. Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Ubundi ibyago n'amakuba n'akajagari katwegereye gakwiriye kudutera gutabaza Uwiteka. Si igihe cyo kuryama no kwiyorosa, si igihe cyo gushoberwa, ni igihe cyo kugira umwete wo gusaba Imana. Ngo ariko abitorero, Petero araboshwe nakunde wari bubigenze, ariko abasigaye inyuma, abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Kandi no muri gereza umuntu yafunga ingingo zawe, yafunga amaguru yawe, yafunga amaboko yawe, ibyago byakora ku mubiri wawe, ariko nta kintu cyabuza umwuka wawe gusenga. Haleluya. Ni wowe wenyine wacogora ukarekeraho gusenga, ariko ubundi nta muntu ushobora kuzirika isengesho ryawe. Kaduha Imana icyubahiro. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Herode yari bumusohore, bisa nk'ibirangiye, urupfu rusa nk'urwabaye declare, nta kintu kigaragara ko cyakiza Petero. Mwibuke ko umuvandimwe Yakobo nawe yari yagiye yapfuye. Ngo Herode yari bumusohore, iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri, aboheshejwe iminyururu 2. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzira. Muribuka Abaheburayo 1:14? Abamarayika bose ni imyuka iyikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza. Abitorero nta mbaraga zigera muri gereza bari bafite. Haleluya. Haleluya. Nta kimenyane cyari bubinjize muri gereza ngo bajye kuvuganira Petero, ariko iyo dusenze hamanuka izindi mbaraga zidasaba uruhushya rwa leta, zidasaba uruhushya polisi, zidasaba uruhushya ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Murumva bari mu maboko y'ababayoboraga icyo gihe. Imana ishimwe cyane. Ariko iyo dusenze hamanuka izindi mbaraga zidasaba uruhushya, zidasaba ifunguzo, zidasaba kuvugirwa no kugererwayo.
bera b'Imana mwaretse tugasenga. Haleluya. Araye ari bumusore, Petero asinziriye hagati y'abasirikare babiri. Aba bantu yari buzabacike gute uretse intervention ivuye mu ijuru, kuko itorero ryasenze ngo aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nta hantu, nta makiriro, bizagaraga ko nta hantu na hamwe byaca. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho. Haleluya. Agera muri gereza mwimbere, urugi rukinze, abarinzi bahari, bigaragara ko bitashoboka. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Nshuti z'Imana, haleluya. Umwanzi yifuza ko dusigarana za porogaramu na za gahunda. Umwanzi yifuza ko dushobora no kuvuga ijambo ry'Imana ritagira imbaraga, dushobora no kuririmba indirimbo abantu batasenze, dushobora no guterana ariko tutajya dusenga, kuko azi imbaraga zo gusenga. Haleluya. Ashobora kutagira imbaraga zitubuza ibikorwa byiza, ariko ibikorwa byiza n'abatizera Imana barabigira. Ariko azi imbaraga ziba mu gusenga. Niyo mpamvu abushyira ururimi rwawe, akaboha agatima kawe, twatangaza ibyo kwiriza no gusenga, ukajya wumva. Nako sinzi icyo wumva, nangiye kubeshya icyo wumva, ariko ntacyo nzi. Ni iki gituma udasenga? Gusenga ni urugamba rwo mu mwuka. Umwanzi aradutsikamira kugira ngo niyo tubishaka tubinanirwe. Birasaba umuntu witanga, birasaba umuntu uri bwambaze, uri buhamagare kubaho k'Umwuka Wera kugira ngo amushoboze. Haleluya. Ariko abitorero bagize imbaraga zo gusenga, hakoreka ibitashoboka muri karemano. Muranyumva nshuti z'Imana. Tugiye inyuma gatoya mu byakozwe n'intumwa igice cya 16. Abandi bakozi b'Imana bafunzwe kimwe nk'uko Petero yarafunzwe, noneho bo ubwabo bahagurutse gusenga. Ndifuza ko wamenya abo dusengera bigira icyo bibakoraho, no kwisengera kwacu bigira icyo bikora. Hari igihe umuntu asengera umuntu cyangwa agasengera abantu cyangwa agasengera ibintu, akajya yibwira ko bidashobora gukoreka kuko uriya muntu atari mwe asenga. Ariko hano turabona ko Petero yari asinziriye. Sinzi icyo yari asinziranye, sinzi uko mu mutima yari ameze, ariko abitorero baramusengeye bigira icyo bikora. Noneho ahangaho turabona abandi bagabo bafunzwe, ariko bo noneho bafunzwe barimo no gusenga. Mu byakozwe n'intumwa 16 23 muribuka ko bari bazize kuvuga ubutumwa bwiza, bari bazize kubohora wa mukobwa waragurishwaga n'umwuka mubi. Haleluya. Haleluya. Yemwe abakunda kumva umuntu wababwiye ibyabo ngo yambwiye ibyanjye byose. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka kano ngacishemo gakeya mugaruke. Nta muntu udakunda umuntu umubwira ibintu wibwiraga ko umuntu atarabizi, sibyo? Wumva ko Imana igiye kuguhishurira ibihishwe, Imana ikuzi kuntu, ariko ukwiriye kumakinga sure umwuka uvugisha umuntu wakubwiye ibyo utaruzi. Reka njyeho nari nateganyije ibyakozwe n'uma 16 murongo wa 16 na 17. Ngo bukeye tujya aho basengera, duhura n'umuja ugira gute? Uragura, utewe na dayimoni. Yaragurishaga iki? Dayimoni. Ariko muze mwumve message ivamo, irakijijwe, iranogereje, ariko inkomoko yayo ni umwanda. Bukeye tujya aho basengera, duhura n'umuja uragura, utewe na dayimoni, yungukiraga bashebuja cyane n'ingemo. No kuvuga ngo abakiragihe nabo bakundaga kumenya ibyo bintu. Rimwe na rimwe ubuhanuzi ni bwiza, ariko rimwe na rimwe tujya kubushakisha dusunditswe n'imyuka y'ubupfumu yagiye twikira ibirere byacu mu myaka myinshi. 17 nguwo uwo mukobwa akurikira Paulo. Turi mu byakozwe n'intumwa. Uwo akurikira Paulo natwe arasakuza ati aba bantu nabagaragu b'Imana isumba byose, kandi barababwira inzira y'agakiza. Yababwiye ngo iki? Haleluya. Haleluya. Ibintu ababwiye ni bibi? Ibintu ababwiye ni ikinyoma? Message ni ukuri, ariko inkomoko si iki? Si ukuri. Inkomoko si y'Imana. Cyama tugashaka Imana. Imana iravuga, Imana yavugana nawe, Imana yakwigisha, ugakurira mu gakiza, ukabasha kumenya iby'ukuri n'ibitari iby'ukuri. Umva uko abakurikira. Ku 16 watubwiye ngo numuja uragura, utewe na dayimoni. Ni gute umuntu utewe na dayimoni avuga ino message? Nuko ibi bintu bibaho. Nukuvuga ngo isi y'ibihishwe ikinguriwe ubwami bw'umucyo,
ariho hari umwuka w'Imana, inakinguriwe ubwami bw'umwijima. Isi y'ibihishwe twita isi y'umwuka yakingurirwa ukoresha imbaraga z'umwijima nk'uko yakingurirwa ukoresha imbaraga z'umucyo uyobowe n'umwuka wera. Ubimenya rero nutinda ku birenge bya Yesu akemera kwigishwa ijambo ry'Imana kuva kuryo hasi gukomeza niwe uzamenya gutandukanya icyavugishije umuntu icyo ari cyo. Haleluya, haleluya. Aravuga avugishijwe na dayimoni, ariko message yasohotse irasa nkaho ari nziza. Arimo aravuga ngo aba bantu muri make arimo arakorera publicity abavuga butumwa byakabaye ari byiza. Aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira inzira y'agakiza. Ngo iminsi myinshi agumya kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo. Amuvamo muri ako kanya. Bashebuja babonye yuko nta ndamu bakimutezeho, bafata Pawulo na Sila barabakurubana babajyana no mu iguriro ku batware, babashyira abacamanza bati aba bayuda bahagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu kandi bigisha ibigenzo tuzira kwemera cyangwa kwikorera kuko turi Abaroma. Mwumvise inkomoko yo kujyanwa muri gereza? Haleluya. Reka tugaruka aho twari turi. Cyangwa umutima wo kagirira Imana inyota. Icyama nutungwe gusa n'ibyavuzwe n'abandi. Ngo bamaze kubakubita, twagarutse ku murongo 23. Ngo bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane cyane, nta mikino iri hano. Nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Ariko mu gicuku Pawulo na Sila bagira gute? Barasenga. Haleluya. Amaguru ari mu mbago, ingorane ni ingorane, ibisebe ni ibisebe, gutabwa no gutabwa ni mu gicuku cy'ubuzima. Imana ishimwe ko yadusigiye inzira yo gusenga. Haleluya. Ibyakurusha ibyo ari byo byose icyamabera tukagaruka ku mbaraga zacu. Umurinzi yategetswe abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Ngo ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi. Haleluya. Ndatekereza ko ya myuka ishinzwe gukora abazaragwa agakiza ari bo bamarayika yamanutse ikangegageza gereza ikavuga ngo hari abantu batagira gute badafungwa ngo bahereyo. Reka duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Hari abantu utafungirana ngo bikunde kuko basobanukiwe imbaraga z'ibihe byose zitwa kugira gute gusenga. Mwanzi yanyazitorera turi mu magambo. Mana tugarukeho, Mwuka wera tugaruke. Ngarukaho nanjye uvuga, garuka ku bahungu n'abakobwa bakwizeye, utugarure intwari itorero twatakaje. Birya biganiro byose by'ipfabusa tuvuga tubihinduyemo gusenga, twagarukira kuri uwo mwanya. Habaho igishyitsi cyinshi, imfatire z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Mana ishimwe cyane. Ndashima Imana ko batigeze batwereka isengesho basenze, kuko uyu munsi twari kuba ari ryo dusubiramo. Haleluya. Imana yasize inzira ifunguye kugira ngo umutima wubwire Imana bigendanye n'igihe uhagazemo. Habaho iminsi yo gushima, habaho iminsi yo kurira, habaho iminsi yo gusaba, habaho iminsi yo kwinginga. Haleluya. Habaho kwihana. Ubundi kwihana nibyo bibanziriza ibindi byose. Iyo wumva watandukiriye, iyo wumva wababaje umutima w'Imana, iyo wumva inzira urimo zitandukanye n'izo Uwiteka yari yarakugeneye, uwo mwanya habaye igishyitsi cyinshi, ifatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Amasengesho ateruye abantu bari imbohe batari bafite ijambo, ahita bashyira hejuru y'uwababoshye. Muribuka ko wamurinda gereza yagize ubwoba ngo akenda kwitera inkota, bakamubwira ngo humura. Haleluya. Gusenga kuzaduhesha no gutunga umutima nk'uwa Kristo. Kaduha Imana icyubahiro. Gusenga kuzamenagura kamere yacu. Ubundi baravuga ati reka yitere icyuma kwanza akome yumve, n'ubundi bari baturenganyije. Ariko bavuza ngo bavuga ijwi rirenga bavuga ngo wikwigirira nabi. Imbohe twese turi hano. Amaze kubona ibiba, amasengesho azatuma abantu bamenya Imana yacu. Imana yacu irasuzuguritse, ibihe birakubaza ngo Imana yawe iri hehe, ariko nukomeza gusenga uzagira imbaraga z'ibihe byose. Haleluya. Murabizi ko uyu mugabo yabatijwe nabo mu rugo rwe bose. Ibintu bikomotse hehe? Mu masengesho y'abantu babiri baboshye amaguru, baboshye amaboko, nta byiringiro byo gutabarwa, bafunzwe na leta ikomeye y'Abaroma, idafite imikino, idashaka akajagari mu migi yabo. Kaduha Imana icyubahiro. Ufite umunwa ubasha kuvuga, ibyo birahagije. Nta yindi ntwaro twahawe. Reka turebe mu Bikorinto ba 2:10.
kane kugeza kuri 5. Abikorinto ba 2 10 kane kugeza kuri 5. Mwuka wera garura ishyaka mu mitima yacu, utwigishe utwibutse iby'agaciro twahawe, ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu. Intwaro z'abantu murazizi? Ninde uzamvuganira? Ninde uzangererayo? Ninde uzabambwirira? Ninde kwakwirwanaho? Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, sizi ikimenyane, sizo kwirwanaho. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, size amafaranga menshi cyangwa make, kuko Imana itaguhaye nta n'uwaguha, kandi yaguhaye nta wakwima. Haleluya. Yakinguye nta muntu wagukingirana, yakinze kandi nubwo isi yose yakwiteranyiriza gukingura ntago byakora. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, turwanisha imigenzereze itandukanye n'iy'abantu basanzwe bakoreramo. Mu bucuruzi bwawe uzakora ibyo abantu basanzwe, mu kazi gasanzwe simbizi, ariko niba uri umurokore ibuka ko ibigutabara atari ibisanzwe bitabara abandi. Haleluya. Ngo ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyireje kurwanya kumenya Imana. Muri make imisengere yacu ikubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyireje kurwanya umugambi w'Imana. Haleluya. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Haleluya. Imbaraga z'amasengesho twazivugaho bigatinda, ariko amasengesho anyuranye ibihe, ahindura ibintu, ahindura amategeko. Haleluya. Agahindura abantu, akaburizamo imigambi ya Satani n'abakozi be, aduhesha ibyo tudakwiriye. Muribuka mu gitabo cya Esteri? Haleluya. Itegeko ryatanzwe ko abayuda bose bagomba kwicwa. Haleluya. Ryatanzwe nta kwivuguruza, ariko habayeho gusenga. Imana nishimwe cyane. Umwami ibitekerezo birahinduka, ubutabazi bugira gute? Buraboneka. Umutima wawe ntuvuge ngo se ko nasenze, ahubwo uvuga uti ngiye kongera gusenga. Haleluya. Haleluya. Umwanzi wacu rero arabizi, arakora ko ashoboye ngo atubuze ubusabane na Data, dusigare turi abanyamirimo ariko batagirana ubusabane n'uwadutumye. Ubusabane n'uwadutumye bufite umumaro kuruta imirimo yose izashimwa n'abantu igakomerwa amashyi, burabiruta. Birakwiriye ko habanza ubusabane, imirimo igakomoka mu busabane. Muri Yeremiya 23 umurongo wa 22, Yeremiya 23:22, ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye. Muzi ko Imana idutegereje. Imana iragutegereje. Bamwe muri twira bakumbuye, ntibajya babonana nayo, bahora bihuta, bahora bareba abantu. Igavuga utari ku mwana wanjye uzakebuka ryari ngo umenye ko ari nge bambaza, uzakebuka ryari ngo umenye ko ari nge batabaza. Ngo ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye, baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye. Muri make tuba tutarazanye ibintu by'ibihimbahimbano, tuba twarazanye ibintu dukwiye kuwiteka. Ngo ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye, baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye, bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi. Umuntu ufite icyo ayobora icyo ari cyo cyose, nubwo rwaba ari urugo rwawe n'umuntu umwe, cyangwa umukozi wawe cyangwa umwana wawe umwe, dore icyo Uwiteka agutegereje, kuza mu nama ze akaguha ibyo kuvuga, akakwereka imikorere yakiza aho hantu, akakwereka uko aho hantu hatabarwa. Ngo ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye, baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye, bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi. Muri make Imana iragutegereje kugira ngo ikugire inama. Bya bindi byagushobeye, bya bindi byanze gukora, ihora igutegereje. Haleluya. Satani nawe arabizi, ibihe birabizi, ibintu bimwe biradukipinga busy kugira ngo tutazigera tuboneka mu nama z'Uwiteka. Haleluya. Satani arabizi ko nukomeza kubura mu nama z'Uwiteka utazigera umunanira, azagera aho agire gute? Agucogoze. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
icyo agambirira rero ni ukuzimya igicaniro cy'amasengesho, ni ukuzimya ubusabane bwawe n'Imana, kuko ni buzima wowe ntuzamunanira. uri umuntu woroshye, ndi umuntu woroshye ku buryo ikintabara no kwishingikiriza ku Mana yonyine. Ikigutabara, igituma utacogora ngo umere nk'abandi, ngo usubire mu bya kera wicwe n'ubwoba bw'ibihe, no gutabaza Uwiteka ubutarambirwa. Kuko umwanzi abizi rero, nawe aharanira kuzimya igicaniro cy'amasengesho muri we, kuko nakizimya byanze bikunze uzacogora use n'abandi. Kuko Satani azi amahame y'ubwami bw'Imana, arabizi ko ntacyo wabasha gukora igihe kirekire. Muribuka muri Yohana 15:5 Yesu yaratubwiye ngo ntacyo mubasha gukora mutamfite. Satani iryo hame nawe ararizi. Icyo akora rero ni ukugutandukanya n'isoko y'imbaraga buke buke, ukaba umuntu uri busy, rimwe na rimwe ukabyita ubwenge, ikindi gihe ukabyita ko wamenye gukora, wavuye mu bintu by'ubuswa, none akagutandukanya n'isoko y'imbaraga zawe, ugacogora ukazima. Mana itugirire ubuntu, ntacyo mubasha gukora mutamfite. Ni koko Yesu turamufite, ariko gusenga no gusabana nawe bivomerera ubusabane bwacu, bikavomerera ubuzima bwacu, tukagira imbaraga z'ibihe byose. Haleluya. Kuko Yesu yagendanishije gusenga no gukora. Niba hari umugabo wari ufite igihe gitoya mu isi ni Yesu, ariko yabigendanishije gukora no gusenga. Luka 21:37. Wowe nanjye twaba busy kurusha Yesu. Ndariza umuntu mwicaranye. Turi busy kurusha Yesu. Urahuze cyane, ufite imirimo myinshi, ubu nyine mbese ngura umukiza w'isi. Yabikoze mu myaka 3 yonyine. Ubutumwa bwiza turacyabuvuga nyuma y'imyaka irenga 2,000. Yarafite igihe gito na misi ikomeye kuruta izindi zose twakora. Hanyuma ngo wowe nanjye ngo tukaba duhuze kuruta Yesu. Ariko Yesu yarabigendanishije gukora no gusenga. Ngo imisi yose yerirwaga mu rusengero agira gute? Yigisha. Yavuze ubutumwa bwiza bw'ubwami. Yazengurutse aho yagomba kuzenguruka hose, yigisha babene wabo mu mubiri, ubwoko Imana yaratoranyije ngo bari bavukira. Ngo imisi yose yirirwaga mu rusengero yigisha. Luka 21:37. Ngo ariko bwakwira akagira gute? Agasohoka akarara ku musozi witwa Elayono. Nuvuga ngo yari afite ahantu asengera hazwi, n'igihe cyo gusenga kizwi, kiri fixed. Arakora akanasenga. Hari umuntu unyumvise? Abantu barabyitiranyije ngo gusenga ni iby'abanebwe, ahubwo gusenga ni iby'abakozi. Haleluya. Kuko gusenga kurarushya. Nta munebwe usenga, burya baratubeshyera nuko batabizi. Haleluya. Abantu batazi iby'ubu bwami neza, kuko tuba twabahagarariye nabi, bitiranye ibintu. Baravuga ngo abantu birirwa basenga ntibakora. Gusenga ni iby'abakozi, si iby'abanebwe. Abasenga by'ukuri, haleluya, ntago ari abanebwe, ni abakozi. Abasenga by'ukuri nta kajagari bagira. Abasenga by'ukuri bazi ibyo bagomba gukora, bakamenya n'ibyo bagomba gusengera. Kandi abasenga by'ukuri bagenda barushaho gusa n'umwami wabo. Haleluya. Bamuhagararira neza aho bakorera, bamuhagararira neza mu ngo zabo, ahubwo abasenga by'ukuri ni igisubizo. Ariko kuko tumuhagararira nabi, baratwitiranya. Yirirwaga akora icyamuzanye, kwamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami, kwigisha ahantu hose. Yirirwaga bikora, akigomwa ku bitotsi bye. Natwe twigomba ku masaha yacu, tukigomwa ku bitotsi byacu, tugasiga ibyo kurya byacu, tukagira ibyo twigomwa, ariko twakoze ibyo tugomba gukora. Twarangiza tukagira gute? Tugasenga. Abatuma izina ry'Imana risuzugurwa ntago ari abigishwa ba Yesu. Haleluya. Haleluya. Umwigishwa wa Yesu niba ari umugore, arabizi ko ari umugore, ko agomba gukora inshingano z'ubugore. Umwigishwa wa Yesu niba ari umugabo, arabizi ko ari umugabo, agomba gutunga urugo rwe akanasenga. Nimba ari umusore, nimba ari inkumi, arabizi ko agomba kubaha ababyeyi, agakora uturimo two mu rugo, ariko akagira gute? Akanasenga. Nimuze tubigendanishe byombi, igihe kirakomeye bera b'Imana. Haleluya. Umuntu usenga by'ukuri si umunebwe, ntaryamira, ntaryama amasaha menshi, ntapfusha umwanya wose, nta gihe cyo gutakaza afite. Arabizi ko imbaraga dukoresha zitameze nk'iz'abantu. Nimuze tugaruke ku cy'ingenzi kiruta ibindi. Twiyima abantu, twiyima ibintu, dushake mu maso y'Imana. Haleluya. Muri Mariko 1:37 kugeza kuri 38 biratwereka uburyo abasenga batajya batakaza umurongo. Azi icyo ashaka, agomba gusiga gisohoye, yarangiza agasubira iwabo mu ijuru. Haleluya. Ngo bamubonye baramubwira bati,
abantu bose baragira gute? Baragushaka. Mariko 1:37-38 ngo bamubonye baramubwira bati abantu bose baragushaka. Muri make urahitinga, ni wowe ugize gute? Ni wowe uriho. Abajene haleluya. Bamubonye baramubwira ati ni wowe uriho, abantu bose baragushaka, ugezweho, uri influencer mu yandi magambo. Ngo arabasubiza ati ahubwo tujya ahandi. Umva umugabo uzi icyamuzanye, uzi icyo agomba gukora, utarangazwa n'abantu, utarangazwa n'ibintu, utarangazwa n'ibihe. Arabasubiza ati muri make ni nkaho yakabwira ati nubwo banshaka si cyo cyangombwa. Arabasubiza ati ahubwo tujya ahandi mu yindi midugudu iri bugufi, nigisheyo naho kuko ari cyo cyageze gute? Cyanzanye. Imyaka Imana ikongereye niyo kugira gute harya? Ubu ko hari abantu batashye batanganye natwe, ubu twebwe Imana imyaka itwongereye niyo kugira gute? Imyaka yawe urimo urayikoresha iki? Haleluya, haleluya. Umuntu wakijijwe agira ubuzima bubiri, ubwa hano ku isi no gusohoza ibisanzwe by'abantu basohoza. Niba urera abana, niba ucuruza, niba wiga, niba uvura, ibyo biri ukwabyo. Ariko uwamenye Kristo amenya ko ubuzima bwacu butagarukira inanga. Imyaka hawe agomba kwikoresha nibidashira, n'iby'ubugingo buhoraho. Utambwira ngo ndimo ndiga hanyuma yo kwiga se, utambwira ngo ndimo ndarera abana hanyuma yo kurera abana se. Urabizi ko iwacu atari inanga. Haleluya. Bamubonye ngo abantu bose baragushaka, rwose ahubwo tujya ahandi mu yindi midugudu iri bigufi, nigisheyo naho kuko ari cyo cyanzanye. Haleluya. Ni wishinga ibintu n'abantu nibiguhamagara, ejo uzakamuka, uburyohe bw'agakiza bugushiremo, usigana umeze, ntabwo ari ugutukana ariko niko kuri, usigana umeze nk'igikatsi. Ibintu duhoramo bijagaraye, abantu kutagira umwanya wa balance no kubiringaniza biradukamura. Satani ntatinya ko mpagarara ku gatuti mbwiriza, ahubwo atinya icyo mpagararanyeyo. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Atinya ikindi kiri inyuma kitaboneshwa amaso, icyo mutabona, icyo ntakorera imbere y'abantu, icyo nicyo cyamukanga. Ariko guhagarara n'agasuku yahagarara ikabisubiramo, gasuku yari kodinga neza kazi kabisubiramo. Amen. Mariko 6:30-32 ngana ku musozo. Mariko 6:30-32 ngo nuko intumwa ziterana aho Yesu ari, zimubwira ibyo zakoze byose n'ibyo zigishije. Zamuhaga ripoti nziza ko ibintu byagenze neza. Ntiyatinda kuri ripoti, ntiyatinda ku byo bashoboye n'ibyo babashije. Uru rugendo rw'agakiza, ibi byo mu mwuka bitaboneshwa amaso, iyo umaze kwacivinga kimwe, iyo ukoze ibyo wagombaga gukora, amaso ntakwiriye gukora ku byo washoboje n'ibyo wabashije, ukwiriye gukomeza imbere. Ngo arazibwira ati muze mwenyine ahiherereye, aho abantu bataba, muruhukeho hato, kuko hari benshi banyuranamo, bikaba ari urujya n'uruza. Babura uko barya, bagenda mu bwato bajya aho abantu bataba ngo biherere. Nutagira umwanya wo kuba wenyine no kwiherera, ntuzamenye igikurikiraho. Wenda icyambere warakimenye, umwami Imana akubwira uko bimeze n'ibyo agusaba, ariko nutagira umwanya wo kuva muri abo bantu, kuva mu rujya n'uruza. Niba hari ikintu Satani profitiramo, nicyo twita urujya n'uruza. Ibintu binyuranamo, arabizi ko you cannot concentrate. Ntago ushobora kugwimisha ubwenge ku mwami, ntushobora gukomeza kumva icyo Imana ivuga, ntago ushobora kumeditatinga ku ijambo ry'Imana, kuko ni urujya n'uruza. Mu bintu Satani ashoboje abantu benshi ni urusaku. Urusaku mu matwi, mu maso, mu bitekerezo, kugira ngo udatekereza gatoya ku ijambo ry'Imana, udatekereza ku mwami wawe, utagira umwanya wo kwiherera. Ahoza ibintu imbere y'amaso yawe, ubwo ni muri telefone zawe, ahoza ibintu mu matwi yawe bitarangira. Iyo atari ibiganiro n'abantu, ubuganira na telefone yawe, ubuganira n'ibyo abantu bayishyizeho, ugahora mu rujya n'uruza. Hari abandi bantu badasiba ibirori na bimwe, bahora gutyo. Ibintu bihora ari urujya n'uruza bijagaraye. Umwami araguhamagara ngo mwihererane, nawe wumva icyo avuga. Wumvise abantu bavuga inshuro nyinshi, ukeneye no kumva icyo umwami avuga. Haleluya. Byasabye ko atwara abigishwa mu bwato kureho gato, kandi umurimo wari mugari, bafite n'igihe gito cyo kuwukoramo, afite n'ibintu byinshi byo kubigisha, ariko abakura mu bantu, abakura mu rujya n'uruza. Bavuye mu mirimo irimo irakomererwa amashyi, bakijije abarwayi, birukanya abadayimoni, ibintu byaryoshye, ariko aravuga ati nimuze tujye kwihereraho gatoya, aho abantu bataba
ngo mwihererane nanjye. Haleluya. Nshuti z'Imana, soza amasengesho ayobowe no kugendera mu ijambo ry'Imana bizakubuza kugwa mu moshya, bizatuma uhorana umwihariko n'Imana yawe. Niba uri umugore bizagusumbisha abandi bagore, niba uri umugabo bizagusumbisha abandi bagabo, niba uri urubyiruko bizazana itandukaniro hamwe n'urubyiruko mu bana. Amasengesho ayobowe n'ubuzima bwubaha ijambo ry'Imana, ubuzima bufata ijambo ry'Imana bukarigira imibereho. Haleluya. Kuko hari igihe umuntu asenga ariko ubuzima bwe butajyana n'ijambo ry'Imana, umusaruro uba mukeya. Ariko reka nkubwize ukuri, amasengesho ayobowe no kugendera mu ijambo ry'Imana bizakubuza kugwa mu moshya, bizagushyira hejuru y'imiyaga y'uburyo bwose. Haleluya. Amoshya aratuzengurutse, ibishuko biratuzengurutse, ibyifuza kudukamura biratuzengurutse, ibyifuza kutunaniza biratuzengurutse, ibidufitiye ishyari bitubwira ngo ntazarenga umutaru, ntazakora icyo Imana yamugeneye gukora, ntazahagarara mu migambi y'Imana, amasezerano y'Imana ntazuzura ku buzima, ntazanezerwa, ntazahirwa. Ayo majwi akurekarama y'umwanzi n'abakozi be aratuzengurutse. Ariko nidusenga tuzaba hejuru y'imiyaga y'uburyo bwose. Haleluya. Niduca no muri gereza nk'uko Paulo na Sila babayemo, tuzaba tugifite imbaraga zo kuririmbira no muri gereza no gusengeramo. Amen. Mariko 14:38 ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima ni ukunzi ariko umubiri ufite intege nke. Ibi niko bihora. Twumvira ijambo ry'Imana, twumva imitima yacu ishaka gusenga, ariko wavuga ngo nzatangira amasengesho ku wa mbere ukumva umubiri ufite intege nke. None umubiri ko ufite intege nke tuwugire gute? Tuwutwaza igitugu. Niko Paulo yatwigishije. Haleluya. Reka dusenge. Twahaguruka tugasenga. Mu Bikorinto ba mbere 9:27 kambasomere iri jambo hanyuma dusenge. Paulo umukozi w'Imana mwiza watwigishije ibyo ubuntu buduhesha agakiza kadakorerwa. Mbabarira nyumve nshuti y'Imana, cyane cyane ufite umutima ufite inyota y'Imana. Paulo niyo ntumwa yahawe n'umwuka w'Imana gusobanukirwa iby'ubuntu. Bamenya ko gukebwa, amaturo, gukurikiza imihango ya Mose abayuda bari barahawe, amenya ko bidakiza. Arwana urwo rugamba abigisha agakiza kabonekera mu kwizera icyo Yesu yakoze. Ariko iyi ntumwa nitubwira ibyo gutwaza umubiri igitugu. Muranyumva nshuti z'Imana, ni wiyiriza uzasonza, inzara uzayumva kubera ko igifu cyawe gikora neza ukaba uri muzima. Nugambirira gusenga kuko ari urugamba rwo mu mwuka, uzumva kuremererwa hejuru y'ubuzima bwawe, uzumva ibitotsi. Nugambirira ko uzakira ijambo ry'Imana mu buzima bwawe kenshi gashoboka, ukarisoma, ukaryiga, ukaritekerezaho, rikuzura ubuzima bwawe kuko ari urugamba rwo mu mwuka, uburemere buzaza kugeza igihe uzagira hejuru yabyo, kuko ni urugamba rwo mu mwuka. Nta muntu byorohera, ariko numenye icyo ushaka, mwuka w'Imana azagushoboza, hanyuma nawe utwaza umubiri wawe igitugu. Aratubwira hano mu Bikorinto ba mbere 9:27 ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye ukoze uburetwa. Kwiyiriza no kubabaza umubiri, ukanguka mu gicuku kugira ngo usenge no kubabaza umubiri, gushyira amavi yawe hasi ugasenga, gusenga ugendagenda kugira ngo ibitotsi bitagutwara. Kuva mu kiganiro n'inshuti cyari kiryoshye, ukakivamo no gukoza umubiri wawe uburetwa, kuko ikiganiro cyari kiryoshye, mwari mugeze ahantu heza, wari umwanya wo kujya gusura abantu. Mbabaza umubiri wanjye ngukoze uburetwa, ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Muranyumva nshuti z'Imana, mbabaza umubiri wanjye ngukoza uburetwa. Tugiye gusenga kugira ngo umwuka wera aguhize imbaraga.
agobotora ururimi rwawe. Urasenga umunota umwe ukumva ibyo gusenga ntabyo. Turasaba umwuka wera ngo agobotora ururimi rwawe. Turasaba umwuka wera ngo agarure inyota. Ubwo ubasha kuganira n'abantu no kuganira n'Imana wabibasha. Kuko ushobora kuganira n'umuntu usanzwe utaraguhaye agakiza, utanagukiza, umuntu usanzwe, kuko ubasha kuganira nawe isaha igashira, amasaha abiri agashira. Mbabaza umubiri wanjye, ukoza uburetwa, ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntagize gute, ko ntemewe. Tugiye gusaba imbaraga. Ndakwinginze ngo wihangane ubumbure umunwa wawe, usaba imbaraga zo gusenga, usaba imbaraga zo gusabana n'Imana. Ndakwinginze, bwira umwuka wera uti nshoboza mwuka wera w'Imana, nyigisha gusenga, gobotora ururimi rwanjye, garura umuriro mu gicaniro cy'umutima wanjye. Ndakwinginze. Amajwi yacu, Yesu yaratubwiye muri musenga mujye muvuga mutya muti. Gusenga bitandukanye na meditation. Ntiwakwirukana dayimoni, ntiwakora isengesho ry'ubutware usengera mu mutima. Ntiwategeka, kuko ku rurimi rwawe habaho itegeko, habaho kurema. Ntiwategeka umutima, habaho kuvuga. Ariko umwanzi yaratunyaze. Ugiye gusaba umwuka wera aguha imbaraga zo gutwaza umubiri wawe igitugu. Turitegura amasengesho y'iminsi 3 kuva ku wa 4. Ugiye gusaba Imana imbaraga zo kuyabamo n'andi ajyanye n'imigambi yawe na gahunda y'ubuzima bwawe. Ugiye gusaba Imana kongera kugushoboza kwatsa igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe. Data, ugiye kudusobanurira iby'imbaraga wahaye itorero. Udusobanuriye mukunzi mwiza imbaraga zidakumirwa wahaye itorero, imbaraga z'ibihe byose, kuva ku itorero ryo mu butayu, kuva ku bamenyanye nawe, aba wahamagaye, aba watoranyije kuva kera basabaniraga nawe mu gusenga, kugeza mu isezerano rishya, kugeza ku mwami wacu abitwereka yirirwa yigisha ubutumwa bwiza, ninjoro akararasenga cyangwa akazinduka mu rukerera no mu gashyamba ka Getsimani, hose asabana na Data. Turasenze mwuka wera w'Imana kugira ngo ugarure inyota mu mitima y'abera abitiriwe izina ry'Imana, utugaruriye intwaro twanyazwe. Turimo turarwana intambara zisanzwe z'umubiri, turasenze ngo utugarurire iyi ntwaro twatakaje. Mwuka wera ongera watsa akariro mu mutima wanjye, watsa akariro mu mitima y'abera, aba bahungu n'abakobwa nyaguhara ku ngoma, ayijwi ryanjye ribasha kugera. Wongere watsa akariro mu mitima yacu. Turaguhamagara ngo batora indimi zacu, mwami w'aba, ngo batora ururimi rwanjye, garura imbaraga zawe mu bugingo bwanjye, kugira ngo Uwiteka Mana Nyiringabo nongere gusabana nawe. Imbaraga zisohoka mu rujya n'uruza, ibivunge by'ibintu bigendagenda hirya no hino, nongere kwihererana nawe. Garura imbaraga mu bugingo bwanjye kugira ngo ntwaze uyu mubiri wanjye igitugu. Uhora wifuza kurya, uhora wifuza kuryama, uhora wifuza kudamarara. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo twese abahungu bawe n'abakobwa bawe n'imbaraga zawe zitugarukeho, mwuka wera, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Ngo ni wowe utunihira iminiho itavugwa. Ngwino usengere muri njyewe, ngwino ugarure inyota, ngwino uzamure inyota mu mutima wanjye yo kongera gusabana n'Imana, yo kongera kumenya ubutware n'ubushobozi nahawe, kugira ngo ibivurungatana, ibinyaga itorero, ibirwanya itorero, ibirwanya abera, ibirwanya ubuzima bwacu ku giti cyacu, twongere tugire imbaraga hejuru yabyo. Garura inyota mwami w'abana, ngo batora indimi z'abo bahungu, ngo batora indimi z'abo bakobwa, ngo batora indimi z'abagore n'abagabo, abo twatakaje gusenga tugasigara turwana intambara zisanzwe z'abantu. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, turarwana mu buryo busanzwe, turakinguza imiryango nk'uko bayikinguza, turivuganira, turirwanaho, turakoresha ikimenyane. Nyamara Uwiteka Mana Nyiringabo waduhaye intwari idakumirwa, ngo abitorero bagize umwete wo gusenga. Petero akingiwe ari bupfe, araye ari bupfe, ariko abitorero basenga. Umanura imbaraga zidakingiranwa n'inzu za gereza, umanura imbaraga zidakingiranwa n'ikintu icyo ari cyo cyose
byose. Uwiteka we, garurira iryo shyaka mubera, garurira iryo shyaka mu itorero, garurira iryo shyaka mu bakumenye. Ongera watse umuriro wawe mu mutima wawe. Ongera mwami uhagurutse abahungu n'abakobwa bashobora kuva mu birangaza bakihererana nawe Uwiteka Mana nyir'ingabo. Ntitugarukire hagati, turacyafite mission, turacyafite umurimo, turacyafite ibyo tugomba gusohoza hano mu isi. Reka amaboko yacu ntatentebuke, reka amavi yacu ntacogore. Hagurutse ingabo zishobora guhuza umutima zikaguhamagara Uwiteka Mana nyir'ingabo, kugira ngo ukorane natwe iby'ubutwari, kugira ngo ukorane natwe iby'ubutwari. Gusenga bisa n'ubuswa, bigasa n'ubupfapfa, umuntu akima ibyo kurya atabibuze, umuntu akumva ananiwe mu mubiri. Ariko mwami ngo kuko intwaro zacu zitandukanye n'izisanzwe z'abantu kandi zikagira umumaro wo gusenya ibihome, wo kubikubita hasi, zikagira umumaro wo guhagarika icyari kibangamiye umugambi w'Imana cyose. Utwibutse iyo ntwaro idakumirwa, utwibutse iyo ntwaro y'ibihe byose, kugira ngo Uwiteka Mana nyir'ingabo twe kurwana intambara zisanzwe z'abantu. Tugusabye imbabazi aho twarangaye. Akanwa kacu kakavuga ibyo katagombye kuvuga, akanwa kacu kagenewe kuzana ubuzima kakavuma. Utubabarire mwami w'abantu, utubabarire ab'itorero aho twibagiwe umurimo wacu, aho twibagiwe ko turi abahesha b'umugisha, aho twibagiwe ko ari twe gukorana natwe kugira ngo dusenye ubwami bwa Satani mu isi. Utubabarire mwami w'abantu, utubabarire iminsi yo kujijwa, utubabarire kugutera umugongo, utubabarire kurwana intambara zitarizo, utubabarire gushakira ahatariho, utubabarire guhanga amaso yacu ku bantu kandi waratubwiye ngo nituyaguhange. Ngo bamwe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi, ngo ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka. Ndakwinginze uduhe gukura amaso ku byo twayahanze bitari byo no kubo twayahanze batari bo. Utubabarire kandi mwami w'abantu aho amasengesho yacu yabaye yo ku munwa ariko ubuzima bwacu butakugandukiye. Utubabarire ahantu hose ubuzima bwacu butahuye n'ijambo ryawe, aho twabayeho uko dushaka kandi twarakwimitse ngo tubere umwami. Tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi duhagaze kuri iki gicaniro cya Believers. Tugusabye imbabazi mwami w'abantu aho ibyo wari udutegerejeho utabitubonyeho. Tugusabye imbabazi ku burangazi bwose twagize, umwanzi akatunyaga tureba tugakomeza tukarangara. Tugusabye imbabazi mwami w'abantu ko ibyo twagombaga gusengera twabivuze aho kubisengera. Tugusabye imbabazi aho wari udutegereje mu nama zawe ukatubura tukajya mu nama z'abantu kuruta izawe. Twagombaga kubanza mu zawe tukabona icyo tujyana mu nama z'abantu, tukabona icyo dushyira imiryango yacu. Tugusabye imbabazi ko twabicuritse kandi turagarutse ngo twongere andi mahirwe. Hagurutse abagabo bashobora gutindana nawe, hagurutse abagore bashobora gutindana nawe, hagurutse abasore n'inkumi bashobora kuva mu rujya n'uruza bakagira n'umwanya wo kwihererana nawe. Ongera ubyutse abasore bashobora kuzinduka, ongera ubyutse abakobwa bashobora kuzinduka, ongera uhagurutse abagore n'abagabo bashobora kuva mu kivunge cy'abantu bakihererana nawe nyagora ku ngoma, kugira ngo imbaraga wageneye itorero tuzibone zikora, yaba hano mu gihugu cyacu yaba hirya no hino mu isi. Turakwizeye, twishyize mu biganza byawe. Twakira umuriro wawe mwuka wera, twakira imbaraga za Pentecote, twakiriye gukora kwawe kugira ngo ukorere muri twebwe. Iby'uru rugendo ntiwabigennye ko tuzabigendamo twenyine, waduhaye umufasha ngo abigendanemo natwe. Urakoze, urakoze, urakoze. Tumenaguye imbaraga zitwikira umuntu ikirere cye kikaba nk'umuringa, yajya gusenga akabura aho ahera bikanga. Menaguye izo mbaraga kubw'ubutwari n'ubushobozi wampaye hejuru y'aba bahungu n'abakobwa, naho ijwi ryanjye ribasha kugera mu izina rya Yesu. Uw'ikirere cyabanye umuringa, gusenga ntibikunda, ubutware bw'umwijima buramutsikamiye ku buryo atabasha kurangurura. Menaguye izo mbaraga zimutwikiriye mu izina rya Yesu, imbaraga zamusabye kugira ngo atabumbura akanwa kandi yaracunguwe, yaraguzwe amaraso. Menaguye ubwo buretwa mu izina rya Yesu. Ijuru ridukingukire, ubusabane bwacu nawe bwongere butohe. Ndagarura abahungu n'abakobwa bagizwe imbohe, abo umwanzi yaboshye amaboko yo mu mwuka, abo yaboshye amaguru yo mu mwuka, kugira ngo badahuzwa n'imigambo bafitiye. Ngaruriye izo mbohe mu izina rya Yesu, abo bahungu n'abakobwa, abo tubana, abo dusengana, bene wacu, abo twagendanye umwanzi atwaje igitugu, turabakura muri ubwo bubohe mu izina rya Yesu, turongera kubahuza n'umugambi wawe.
reka uwari uryamye yiyoroshe, reka uwari urambaraye abyuke uyu mwanya tugiguhamagara mu izina rya Yesu. Ubugingo bwe bwongere bukangurwe, umwuka we wongere usabane nawe, inyota imugarukemo, imbaraga zo kubana nawe ari kumwe n'abera cyangwa ari wenyine zongere zimugarukemo mu izina rya Yesu. Reka ijwi ryawe ryumvikane mu matwi y'abaritakaje, ubuzima bw'ubumana bwongere bubagarukemo. Urakoze Data, tuguhaye icyubahiro, turagushimira kugira neza kwawe, turagushimira imbabazi zawe zituma tudashiraho, turagushimira intwaro y'ibihe byose wahaye itorero, turagushimira ko gusenga kw'abera kudashobora gushyirwa muri gereza, turagushimira ko gusenga kw'abera kudafungiranwa, ntikwafungiranwa n'ubukene, ntikwafungiranwa n'inzara, ntikwafungiranwa no gutabwa, ntikwafungiranwa no kuba umuntu ari wenyine, ntikwafungiranwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Andika mu mitima yacu, utwibutse iyo ntwaro y'ibihe byose wahaye itorero kugira ngo tuyigarurirwe. Urakoze Data, ndagushimira kuduhaye ubuntu bwo kuba mu nzu yawe, ndagushimira abahungu n'abakobwa wahamagaye, kandi nguhaye icyubahiro kubw'inyota washyize mu mitima yacu yo kuba imbere yawe. Nushimwe, nuhabwe icyubahiro, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza, niba uri kumwe natwe.